Murakoze, jewe ikibazo mfite. Ko gahuye ukayiguhubanuka mu ibyo bigutiya. Naravuga ikibazo cyanjye. Ye sinongera. Umwanya ni uwawe. Jewe ikibazo mfite ni ikibazo c'ubujura buraha hanze. Ingo sha muyaba ku cy'ubujura, ejo bundi baraje mbogoya yanjye barayikindura n'inyamunyu n'intama yacu ntibayijanye. Barayijanye. Ibyaraga bane. None koko kandi ngo hari amarondo, ago marondo gakoragahe? Ntimudusabaga umutekano? Eh? Kununga inkoni. Ntimudusabaga none ag'umutekano? Icyo Oya, ariko kintu. ibintu ari kuvuga ni ukuri. Nanjye baranyibye, baranyogoje, ni ukuri baratwiba cyane. Umutekano hano wapi kabisa. Icyo kintu rero ahubwo niyo ngingo nyamukuru. Murabizi ko isuku, umutekano ari byo bintu bigomba Ejo kugira bundi gute? Na Sadara bamushishimuye iminwa ataha ameze nk'isamari. Ariko abo ngabo twarabafashe, abo twarabafashe. Hajya. Twarabafashe. Ikigoryi Mwe we. nta kibazo mufite mwebwe nyuma? Abo ngabo twarabafashe. Ariko kariya gace mukiteho n'akagwebe, ejo bundi ururimi barukuyemo. Icyo kibazo mbabara ucyandike umva, Ubujura. By'umwihariko. Abatanga ibibazo mujya Murabizi ko ikintu bita isuku, umutekano mu gihugu cyacu nibyo bigira gute? Ariko kandi Nibyo tukiri bigomba mu kuturanga. bibazo, mvireyo rimwe. Njye mfite ikibazo mu ndenganure. Iki gikecuru, uyu mugore ari kurara yambaye igisarubeti, nagira ngo ndashimashimye nijoro inzara zikavamo. None tuzabana gutyo? Njye mu ndenganure rwose. Icyo kibazo ni ikibanze rwose. Ni ikibazo, icyo ni ikibazo rwose. Nabidusobanurira, nakubwira ukuntu arara. God have mercy upon us. Ndabyumva. Urumva atari ihohoterwa? Oya, ntabwo ari ihohoterwa. Haguruka, umusaza atanze ikibazo ce, nawe Reka regura n'izo nkubwire ngutiya ukuntu zawe. bigendaga. Ariko reka mbereke, reka tuze tuzabikore mu kagoroba k'ababyeyi. Ariko none ko ari ibya kera, ngamo mubwirire ijoro ame. Akagoroba k'ababyeyi n'ubundi nta Mvana ibyo bintu biyoga byawe inyuma kandi ku mupira wanjye. Ahubwo reka nkwereke, icara madamu. Akagoroba k'ababyeyi dufite abamama bagomba kuza kubaganiriza mu bigendanye no kubaka ingo. Ubwira ijoro anyemerere nkabakara. Ibyo bibazo byo byatuzanye hano byanyu. Ahubwo Nibyo byatuzanye mu nama mbese. n'umutekano Wewe. w'abantu. Ikintu kigendanye n'umutekano ngiye kugikaza hahandi. Ntabwo mwumvise ntuzakibwejeho kwa Njangwe? Hariya kwa Kigingi wo kwa Forodesi. Kwa Kagururu. Aha kwa Kagururu. Nose mwari muze bariya abana bakoraga urugomo rwo kwiba, bacapura abadamu Ako amasakoshi? Birabyana za mico zabikuye kuri sekuru Maguge. Muheruka kubabona na Ngonokera aragiye uriya wo kwa Nyiramaguru. Barabafunze. Baragiye. Barabafunze. Tukiri aho ngaho ku bintu bijyanye n'umutekano, turashaka guhitamo abantu hano mu isibo yacu bagomba kuducungira umutekano. Icyo kintu si cyo muracyumva mute, abaturage? Muracyumva mute? Ni bande bari tayari kuba baducungira umutekano cyangwa bakatumenyera abajura? Wamanitse wowe. Murebe nahiri. Wamanitse kuzaringa umutekano. Nanjye umutekano Genda. nzawe. Se. Nawe wabona bijo bija Wewe kumanitse. utari gushirayo ntabwo wabishobora. Nawe umutekano wawe ushoboye. Yego, yabaye. Wongera kunyegeka ibyo biyoga byawe turabona. Ariko inzoga none ikumenetseho, ariko Washyize umugore wawe ntabwo umufite. Iki kintu nacyo iyo bavuze ngo Kigewe. tunywe. Gute inzoga ziza mu Kandi nawe arasindaga cyane. Si kumfata y'igicuma, agenda mumpereze. Iyi ni Igicuma inama cyane. nawe. Mbese urafatira igicuma nica. Ino ni inama, ntabwo ari akabari. Je voulais te dire que vraiment kunywa mu mubano. Nta nongera rwose. Nawe Undi uteraga boss. akavuyo, nyoberwa n'abo mubanza. Ariko ubundi mudugudu Umugore yaranagowe ariko ajya kwiga. Ubundi yabura kurarana amasarubeti. Wa mugani. Uriya nari nakwibikiye kugira ngo ndebe ko aricyo wibwira mu nteko ukazana Mumuhane rwose. Ariko nose ko mpuye n'umuntu uri guhamagara inama nibera hariya ijya kwa Seco. Noneho tugiye kujya kuri icyo kintu cyaba ugomba gushinga umutekano. Ikintu cyane kiri guhubanuza ubwanga wowe ye madamu. Bijo bijo. Ndakwiyama. Turongera gusakuza turabifite. Nguhaye, umva se, nguhaye gasuku, urongera gusakuza. Ni mama, sinongera pe. Cyangwa ngo ijambo ze ube gitifu ngo uyobore inama. Ukagira sinarivuga. I don't want peace. Ariko oya oya. Ewe wowe wakwemera? Wowe ni Ni ikihe bangahe gitekerezo watanga kizima? Tugomba guhitamo mu isibo yacu bagomba kuducungira. Ndahari. Umutekano tuzawurinda. Wowe Haguruka. Ako uyu musaza yenda kwipfira arashinga umutekano Madame. inde yakubita. Wakagorewe ubu nyanditse Akagore se ibyo wabona ageze- wabona nkugejeje sinongera. Beteze vuba. Ntabakubwiye ngo Ubu uri uyu Yenda umugore yatuyobora. wa so nyina. ariko kukubwira ngo uri ibivuzo. Watuyobora gute n'ubwawe umutekano ntawe? Uyu nguyu yakubita nde nawe baramwiba ubwenge. Muceceke tubese do. Yumva ko bashobora kurinda umutekano abavolonteri bahaguruka, noneho twebwe tukaza kugenda duhitamo tugendeye kubishyuye mituweli. Iki byose naje rwose. Ariko ese wagiye Ubwo n'abandi baraza. bishoboka na se bwawe. God have mercy upon us. Ubwo n'abandi nimuze abarinda umutekano. Abandi Uyu ntabwo akirimo. Aha wowe. Aranashaje. Hagarara hano. Aranashaje, ntabwo yashobora gucunga umutekano. Yego mama. Urafata ibisambo. Munga y'ubukoyo. Ugiye hehe? Umugongo waravunitse. Ejo bundi ntabwo wahamagaye ku murenge ngo bakwibye. Ku murenge. Ntabwo wahamagaye ngo bakwibye. Ariko none intama yanjye bajanye. None njene ndabura nindaceceka. Ndikiragise.